Yeah!
Nibyo koko usingiza intwari abanzizi wabo. Ubasingiza intwari zacu ugakwira bugaki. Ariko menya kugira Imana udahatswe mu batware ntamenya guhakwa muri rubanda. Ngo uyu mukino wacu dusoreje aha tubasaba twese nk'abitsamuye tuti muzadufashe aho twawupfundikiriye muri uriya mukino w'abana tuzawukomeze tuwukwize igihugu twawuteretse tutazi igihe gihari ariko kiradutengushye kubera n'izindi nshingano. Ndatirwa bahizi nsabiye mu batware sinsabiye muri rubanda abumva barumva bene guhirwa ni twebwe tugakomeza tugacyura kandi tugacyurira mu murakaramo. Ndatirwa bahizi ndatirwa.